Basil wa kabiri yari umwami w'ubwami bwa Byzantine. Yabutegetse kuva muri 976 kugeza mu 2025. Naho ubwami bwa Byzantine bwo bwari ubwami bw'isuko bw'abaromani mu burasirazuba, nibwo bwasigaranye umurage w'ubwami bw'abaromani bwari bumaze guhanguka mu bindi bice. Noneho hashengwa ubwo bwami bwa Byzantine muri 395, nabwo buza guhanguka mu 453. Basil wa kabiri rero we yamenyekanye mu ntambara nyinshi cyane yagiye arwana n'abanyabilgaria, ariko ziza gutuma banamwita Basil wa kabiri Bilgaroktone cyangwa tueur de Bilgare, umwesha w'abanyabilgaria cyangwa se uwabarimbuye, kuko bamurwanije nabi igihe kinini. Noneho mu bitero by'umusubirizo batasibyaga ku bwami bw'abami bwe, nawe akaza kubasha kubatsinda batsemba atyo, ariko aza no kubigirizaho nkana mu buryo butigeze bwibagirana na rimwe, bwasigaye mu mateka yose. Uyu mwami w'abami wa Byzantine Basil wa kabiri, ingabo ze rimwe zazengurutse abasirikare 15,000 b'abanyabilgaria, nabo bayamanika bibwiye ko bagiye wenda kugirwa imfungwa z'intambara nk'uko byari bisanzwe, hanyuma abandi bakagirwa abacakara wenda. Ariko ntabwo ariko byabagendekeye, abo bose uko ari 15,000 we yatanze itegeko bavanwa amaso yombi bagirwa impominyi. Ati ndabizi neza ko mutazongera kugaruka kugaba ibitera hangaha, ntabwo muzongera kuri urukundi kandi nta nubwo muzarwana mutabona. Bose bakimara kuvanwa amaso gutyo boherejwe wabo bavirirana ari impominyi buhumyi. Ibyo byateye ubwoba abanyabilgaria mu buryo budasanzwe, ntabwo bigeze bongera gukinisha bibaho kugaba ibitero ku bwami bw'abami bwa Byzantine bibaho. Nawe Basil wa kabiri uhereye ubwo ngobwo Yesu ko umweshe w'abanyabilgaria n'ubu ngubu nukwazwi. Aba basirikare 15,000 b'abanyabilgaria bakimara gutabwa muri yombi, yatanze amabwiriza babagabanyamo amatsinda 150 agizwe n'abasirikare 100, hanyuma buri tsinda bose bakabavanamo amaso bagasigaza umwe wenyine muri abijana, akaba ari nawe noneho uhabwa inshingano zo kuyobora abo bagenzi be bandi bose bari bahinduwe impobinye muri ubwo bubabare budasanzwe barandurwamo amaso. Ubumwe mw'itsinda ry'abandi 100 aba ari uce imbere, abandi bizirikanyaho imigozi miremire kuko batarebaga arabayobora kugeza iwabo. Uko ari 15,000 bose bagihinduka wabariye mpumye barira bataka bava amaraso, bayobowe n'abagenzi babo 150 ubwo ngubwo bonyine gusa batavanywe mu amaso. Ryabaye ishyano ritari ryarigeze rikorwa n'undi muntu wari we wese ku isi. Abanyabilgaria imitima yabavuyemo bose, amaso yose hamwe agera mu 30,000 yarundanirijwe hamwe hashyirwa mu kigunguru kinini gisukwamo amazi ya litiro 200 yuzuramo. Aho rero umwami w'abami wa Bulgaria Tsar Samuel yakubise amaso ingabo ze, igihugu cyose gicika umugongo bajya mu cyunamo kitarangira ubwo ingabo zabo zahindukiraga zikagera iwabo zitahutse zivirirana zose uko nguko zaravanywemo amaso. Hari impumye burundu Tsar Samuel wa Bulgaria akimara nawe gusobanukirwa neza n'uko byagenze byose babimutekerereje, atekereza ku bugome ndengakamere Basil wa kabiri wa Byzantine yari amaze kubakorera n'ubutumwa bwari bubyeheshe nyuma, ndetse n'ubwo yari yamwoherereje ku giti cye avuga ko azabavanamo amaso bose kugeza ku wanyuma, ku buryo bo n'aba bakomokaho ingome 1,000 bazava ku muco wo guhora bagaba ibitero ku bwami bwe. Ibyo ngo bakabivaho burundu nk'uko batandukanye nuko nk'akaba ari nako bazinukwa no gutera ubwami bwa Byzantine. Ibyo byaramushegeshe cyane uyu mwami w'abami wa Bulgaria, nawe mu bwoba bwinshi n'agahinda ntagereranywa umutima yari asanzwe arwaye noneho urahagarara burundu arapfa. Niko byagenze koko, abanyabulgaria bari bamaze imyaka 100 bahora mu ntambara n'ubwami bwa Byzantine bahise babicikaho koko barahaba. Naho Basil wa kabiri yitwa umweshe w'abanyabulgaria uhereye ubwo ngubwo hari bari imwe mu mazina yamenyekanyeho mu bihe byose kugeza n'ubu ngubu. Mu mateka yose hibukwa cyane ubugome abarwanyi b'Abamongol bari bavanze n'Abaturke, nabo baje kwadukana ubwo barimo bayogoza ibice bigari mu ntambara ndetse n'ibitero bitashoboraga gutangirwa n'uwari we wese. Icyo gihe bishe abantu benshi cyane mu bice byose bagiye bacamo, bicwa bunyamaswa mu buryo butari bwarigeze bugaragara na rimwe mu mateka yose yabanje, bagafata nk'ubwo ngo bw'abami n'ibikomangoma mu bice byose babashaga kwigarurira, bakabahindura neza yo kuriraho y'abasirikare babo, bakabagerekeranya bakiri bazima mbere yo kubica bakitunatuna hasi ku butaka hejuru, noneho bakaramburaho ibitambaro n'imbaho akaba aribo bakoresha nk'ameza ntawe unyeganyega. Iryo ryaritesha agaciro rito ugereranije n'ibyakurikiragaho mbere yo kubatsemba, ku buryo aba barwanyi b'Abamongol hari igihe bubakishaga imbitwe y'abantu inzu zo kubamo ikajya igerekeranywa nk'amatafari kugeza yuzujwemo amazu.
ntawari warigeze rera tekereza ko umwami w'abami w'ubwami bwa Gikristo bwa Byzantine Basil wa kabiri yashoboraga gufata igisirikare cyose akagihindura impomye nk'uko yabikoze. Ubugome budasanzwe mu ntambara n'abamongole babwetererwaga nyamara ku bandi gukuramo abantu 15,000 bose amaso icyarimwe nabyo byabaye kwihemurana ubugome budasanzwe. Byari bihe n'ubundi by'akaduruvayo kenshi n'intambara mu bice bikenshi, ariko ubwo abanyabulgaria nabo bakaba bari bafite ubwami bw'abandi hafi y'ubwa Byzantine bwa Gikristo, nabo barimo abakirika b'abayisilamu batasibaga n'ubundi kugaba ibyo bitero ku bwami bwa Byzantine. Hari ubwo bigeze no kugota umurwa mukuru wa Byzantine Constantinople, kenshi bagiye babasha no kwigarurira ibice bigari by'ubwami bwa Byzantine nabo bakica benshi. Ariko noneho bigeze mu kinyejana cya 11 abanyabizantine nabo barabigaranzuye bikomeye bateza imbere igisirikare cyabo, abatangira kubihandiza baga b'ibitero bigasubizwa yako kanya batsinzwe bikomeye. Nebyo bihe Basil wa kabiri nawe yarabamereye nabi cyane aba banyabilgaria ashakisha n'uburyo ibyo bitero bazinukwa burundu no kuzongera kubitekereza bibaho. Ibyo ni nabyo yakoze rero maze mu rugamba rwabereye Claudia no mu 2014 na wabasha gucakira abasaga 15,000 muri bari bazima, kuko benshi bo bari bamaze kwicwa muri iyo ntambara. Abo bose rero icyarimwe ko ari 15,000 nibo bahuye nako kaga katari karigeze kabaho na rimwe mwese, ndetse nta n'ahandi byigeze byongera gukorwa kugeza n'aka kanya kaga ko kuvanwamo amaso yombi. Abo bose bakayoborwa iwabo ari impomyi aho yarabatsinze kandi hafi burundu ubwami bwabo bwa mbere arabusenya, nawe bamaze igihe kinini cyane baratsinzwe na nyuma ye baracitse burundu ku byo kugerageza kurwanya ubwami bw'abami bwa Byzantine. Ku rundi ruhande ariko n'ubu ngubu hakomeje kwibazwa aho icyo gitekerezo n'ubugome bwo kurandura amaso abantu bangana gutyo abasirikare 15,000 bose yabuvanye n'impamvu rukungu ko yaba yarahisemo kubigenza wenda aho kubica no kubagira abacakara nk'uko byakorwaga hose mu bihebye. Nyamara nyuma y'urugamba rwa Claudian abanyabilgaria byagaragaye ko igisirikare cyabo cyose cyari kimaze gusengwa, abandi bari basigaye bose babagize imfungwa. Basil wa kabiri yahise aboneraho noneho kohereza General Theophylacte Botaniates mu bwami bwa Bulgaria ngo abwire umwami waho Samuel ko ibyabo byarangiye n'ubwami bwabo ubwo ngubwo bugiye gusengwa, ariko akabanza no kurwanya abandi basirikare bake babo bari basigaye bagerageza kwihagararaho bamutangira. Nyamara General Theophylacte Botaniates wari n'inshuti ye magara, uwo ngubu abarwanyi b'abanyabulgaria nawe bamuteza igico gikomeye bamuhitanira rimwe n'abandi basirikare yarayoboye hafi bose muri ubwo butumwa bwihariye yari amaze guhabwa. Iyo nkuru ikigera kuri Basil wa kabiri wa Byzantine ngo yararakaye umujinya udasanzwe yipfuragura imisatsi ati aba banyagwa b'abanyabulgaria nabo ntabwo bajya bumva kandi ntibashirwa, ko abarwanyi baratsindwa twenda kuba ari imbura benda gushira abandi ni imfungwa, ariko baracyarwana n'uwo ngubu kugeza bishe n'inshuti yanjye General Botaniates. Aho rero nawe ngo nibwo yagambiriye noneho kubarimbura burundu no kubihaniza abandi bagashinyagurirwa mu buryo butazigira bwibagerana na rimwe mu mateka yose, ku buryo ngo n'abazakomoka ku banyabilgaria bazamuhonoka ibyo ngibyo batazigera babyibagirwa bibaho. Yahisemo noneho kubavanamo amaso atyo, ntabwo yebeshyaga ntibyigeze byibagerana na rimwe koko, ariko nta nubwo ari bwo gusaba atabyibagiwe kuko ari inkuru itarigeze na rimwe yibagirana koko mu mateka yose yakurikiyeho kugeza n'ubu ngubu. Ni kenshi mu bihano bya kera byarimo ubugome bukomeye n'ubundi abantu bagiye bavanwamo amaso nk'ibihano, ariko nta handi na rimwe byegeze bibaho cyangwa se ngo byongere no gusubira kubaho aho abantu bangana batyo b'abasirikare kandi 15,000 bose baranduriwemo amaso rimwe bagahindurwa impomye muri ubwo buryo. Ryari ishyano ku banyabulgaria mu gutsindwa bidasanzwe banigirizwaho batyo nkana n'uyu mwami w'abami wa Byzantine Basil wa kabiri. Ubwo kandi nkuko byari bigambiriwe nyuma yo kuvanamo abo ngabo 15,000 amaso bakoherezwa iwabo bavirira na bagera y'umwami wabo Samuel agakuku mutima ariko ugakukukutsa agahita apfa, abanyabilgaria bari basigaye nabo babonye ko ishyano ryabituye hejuru rikabarambararaho bacika morale yose. Intambara noneho irabananira burundu. Basil wa kabiri yagambiriye kubatsemba nawe ntihagire uwo kubara inkuru usigara abatarishwe bose uretse abana n'abagore. Yatanze amabwiriza ko abasore n'abagabo bose bazajya bafata ari bazima, abo ngabo ngo bagomba kujya babarundaniriza hamwe bakababara ku buryo mu bantu ijana bataye muri yombi 99 bose bavanwamo amaso hagasigazwa umwe gusa wo kubitaho, babi 10 bikagenda uko nguko 9 bakavanwamo amaso, ariko ayo maso yose bavanwamo bakayakusanya bakayamuzanira. Basil wa kabiri wa Byzantine yabwiye ingabo ze ko atabasha we kubara imirambo, ngo amaso yabicwaga kuyabara nibyo byamworoheraga muri iyi ntambara n'abanyabulgaria, ngo yarazi ko abira bahwanye n'umuntu umwe yarunzwe hamwe habagasozi k'amaso y'abanyabulgaria bishwe muri ibyo bihe. Ubwami bw'abami bw'abanyabulgaria bwabayeho kuva mu kinyejana cya 7
ububizwi ko hari n'igihugu cya Bulgaria mu Burayi bw'Amajyepfo cyo burasirazuba kikagira umurwa mukuru wacyo Sofia, ariko icyo gihe bwari ubwami bw'abami bugenzura ibice bigari cyane kuvaho muri Bulgaria kongeraho n'ibindi bice by'Ubugereki, Macedonia na Albania, nabwo bwari ubwo buhangange bwihariye bwagezweho mu bihe byabwo mu ihanguka ryabwo. Uko amateka nayo yagiye ahindagurika cyane muri ibyo bice bya Balkan, abari batuye muri ubwo bwami nabo bivangavanze n'abandi baturage b'Abasilave bahabarizwa. Ubu ngubu igice kinini n'ubundi nibo banya Bulgaria b'ubu ngubu, naho ubwami bwa Byzantine nabwo twagarutseho bwo urebye ku ikarita y'ibihugu by'ubu ngubu bwari bushinze hari ibihugu bya Turkey, ibice by'Ubugiriki, ibindi bya Bulgaria y'ubu ngubu, ibice by'Ubutaliyano n'ibindi bibarizwa kuri Espanye ubu ngubu, kugeza muri Afurika y'Amajyaruguru mu bihugu bya Libya, Misiri na Maroc, no mu gice cy'Uburasirazuba bwo hagati mu bice bya Israheli, Siriya na Chypre. Nabwo bwashyizweho iherezo n'abarwanyi b'ubwami bw'abami bw'Abaturki Ottoman mu mwaka w'igihumbi magana ane na mirongo itanu na gatatu. iFix Technology Limited. Turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple. Mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika, Mac computer, iPhone cyangwa iPad, ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positivo BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagirana n'ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple, byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etaje ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 27 cyangwa nanone kuri 0788 44 24 63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.